Nta muntu nibye, nigende yo. Reka ngenda mfata izina yanjye. Ubafashe, bafashe. Ntabwo nabyemera. Bafashe. Ntabwo nabyemera, reka, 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 reka. Ariyo kopi. Nese ubundi byende wa mungane. Uriya nta nubwo bari munamushe, uriya ntibamushe. Nese yibyende kwe, nese riri hasi yica rubozo kwe. Yewe musaza, ndagutanga. Umusada wawe ukaba wawurangiye kandi bari kumureka akagenda. Nese ubundi yibyende ese koko yibye? Nese yibye koko muki kandi we yariteye aka kanya bamurekura. Hasi baretse kwica umuntu koko, baretse kwica umuntu baragaruka. Nese aribye koko? Nese ni kuriya nese biriya nibyo. Urakandagira mu mutwe kweri, nawe ufite umutwe, nawe ufite umutwe. Ayo ntabwo ari amategeko bro, ayo ntabwo ari amategeko. Amategeko aranditse. Kandagira mu mutwe kweri. Urakubita umuntu gutyo. Ntabwo nabyemera.